ni wumvivi uri kanga. King James mwakunze cyane kandi mugikunda cyane. Ubu ari mu mazi abira arasaba ko umugira neza wese ya wabumukunda kuyamuvuganira cyangwa se yamusengera. King James mu gufungwa kwe ari kuvuga ko harimo n'akarengane, niyo mpamvu ari gusaba inshuti n'abavandimwe ngo zimusengere. King James wacu dukunda ubwo yari yagiye gushutinga indirimbo mu Burundi yahuriye n'ubwo gusenya. King James sinzi ngo ibyo bamuteye mu maso, yongeye gukanguka yambaye ipingu ari ahantu hakonje cyane mu mwijima. Niba bamushimuse simbizi, gusa nicyo mbabereye hano kugira mbibagezeho byose. King James avuga ko yamaze amasaha 28 atareba atabona. Iyi video tugiye kureba igiye kugaragaza icyo yazize, kandi niba ari n'akarengane turamugwanaho. Gusa avuga ko ibi bintu birimo akagambane. Murabizi neza ko hano kuri TikTok tuba tuhafite umunota umwe. Reka duhurire kuri YouTube yanjye yitwa Biri Hanze Kabiri, turebe ino nkuru ya King James ibyamubayeho, kandi mukomeze mu musengere arebe ko yagaruka inaha amahoro. King James yashatse gukora indirimbo gashutingira hano mu Rwanda, manager we aramwangira. Ku bantu batazi King James, King James ubu tuvugana afite manager babiri, uw'umukobwa n'uw'umugabo. Ubu ngubu tuvugana, King James ni wo wa mbere w'umustar ufite aba manager babiri bamumanajinga. Afite manager umanajinga indirimbo ze hano mu Rwanda, akagera n'undi umanajinga indirimbo ze iyo bagiye mu gihugu cyo hanze. King James ubwo manager ukunda kumushakira aho bazashutingira indirimbo mu Rwanda, yagiye ku Gisenyi asanga ahantu hose gahenshi barahakoreye. Azenguruka n'ahantu hose muri iki gihugu asanga ahantu yakura indabyo bari bashaka gushutingiramo barazibura. Umukobwa ariwe manager wa kazi yaje kumubwira ko mu gihugu cy'u Burundi hari ahantu hari indabo nziza kandi ziri ku musozi ngo bahashutingire. Ku bantu bamenyereye indirimbo za King James, murabizi ko indirimbo ze inyinshi akunda gukoresha amagambo y'urukundo kandi meza cyane aryoshye cyane. Nongera kukwibutsa nshuti yanjye, niba ari ubwa mbere ugeze hano kuri YouTube yanjye, urasabwa gukora subscribe, share, comment kandi ukagukana no kunzogera kugira ngo video sinzajye nsohora izajye kugeraho ku gihe. King James nibwo yafashe amasaha 5 yo kubitekerezaho yumve niba yagiye gukorera indirimbo ye mu gihugu cyo hanze. King James yari yararahiye ko atazongera kujya gukorera indirimbo hanze mu gihugu cyano hafi, kereka nko muri Amerika cyangwa nko muri Aziya agashiramo ibintu bitandukanye. King James mu kubyanga kwe kujya gukorera indirimbo hanze ashobora kuba afite impamvu yumvikana, gusa kuri iyi nshuro ho noneho yarabyemeye hajya gukorera indirimbo mu gihugu cy'abaturanyi none hijya i Burundi. King James niko gufata umwanzuro agafata imodoka akambuka bakaba binjiyeyo aho bazakorera. Gusa mbere y'uko binjira aho bazakorera indirimbo bazashutingira, bambanje kurara muri hoteli. Bivugwa ko ibyo yaboneye muri hoteli ngo ni ubwa mbere byamuba. King James bivugwa ko umukobwa washatse kumuha service ndetse n'uwamurangiye icyumba cya hoteli nyine araramo n'uwamuhaye kontrole n'uwamugaburiye n'uwamutekeye yashatse kumukorera bya mframpi, niko nabyita. Kuko ntiwakakwiye kubona igitsina gore gishaka kugufata ku ngufu cyangwa kukwereka umubiri wacyo utabikeneye. King James yatunguwe no kubona umusiriveri mwiza cyane uri kumuseriva arumirwa. Gusa hashize iminota bari kunywa agashampanye, yagiye kubona umusiriveri ntago ari gusohoka. Aramubwira ati warangije waba ugiye? Aravuga ati ndaramusubiza ati naba ndetse gatoya ukarya, ese byagushimisha kuba warya ndi impande yawe? Undi nk'umugabo nawe yihagarara ati nta kibazo, niba bitakubangamiye nari mbonye wahagaze warushye, ngira ngo urarushye nyine ngo nkurekure wigendere. Aribwo yabonaga kurya ari imbere ye amurebera byamuteye isoni, ahitamo kumubwira ati ese wowe ntabwo mu mwanya waba umaze hano ndindiriye ngo wandurure wasomaho cyangwa ukaryaho? Umusiriveri
yafashe umwanzuro wo kusomaho anaryaho. Gusa yatunguwe no kubona umuntu bataziranye atangiye kwisanzura, atangiye kuririmba uturirimbo twe, asanga uturirimbo twe twose King James yasohoye uwo musilveri aratuzi. Aribwo murabizi abakobwa bakazi kose yararirimbye atangira kuvuga ati se none nanaririmbe mpagaze, ati nta kibazo rwose nacyo byintwaye. Umukobwa yatangiye kuririmba ahagaze, atangira kuzunguza akomanya amanyashi arazunguruka, atangira kujya yikuramo twenda gahoro gahoro kugira ngo agushe King James mu mutego w'ubujura cyangwa se w'uburaya. King James yatangiye kuvuga ati ibi ni ibiki mana yanje? Gusa nk'umugabo yaje kwihagararaho ntiyamwereka ko yamushegeye. Yatunguwe no kubona umukobwa noneho hagezeho imyenda y'imbere abyina kandi atamwitayeho. Gusa abona ko haje ikintu cyo kuba yahoza guhohoterwa nyuma yaho. Nibwo yahise avuga ati none se indirimbo ntabwo urarekeraho kuzibyina? Undi ati ndacyakomeje, n'izindi zose wasohoye ukiri mutoya zose ndazikubyinira maze wishime kahave, kandi nugira n'icyo ukenera uze kumbwira. Undi aramusubiza ati ndikumva nta kintu nkeneye. King James yahise ahitamo gusa nk'aho yigirishwa nk'ufashwe n'ibitotsi ngashaka ukuntu yasinzira, nabwo biranga bitewe n'uko umukobwa noneho imibiri ye yose n'imyanya y'ibanga yaratangiye kwishira hanze ku karubanda. King James buriya hari akabuto agendana, iyo agize ikibazo aragakanda bawunsa ye igahita ibyumva igahita umenya ko hari ikibazo. King James abonye bikomeye yahise akanda iyo buto, bawunsa we ahita yinjira. Yatunguwe no gusanga umukobwa ari kubyina yambaye ubusa. Umukobwa akibona bouncer yahise agira ubwoba, harangije arambara arasohoka. King James yahise aryama araruhuka, bouncer aravuga ati nta wundi muntu wongera kwinjira aha, nibajya bazana ibintu nzajya mbikugezaho boss. Undi ati nta kibazo. King James yahise apfukama arasenga arumirwa ibintu byari bimubayeho n'agahuma munwa. Gusa King James mu gitondo umaje gucya ajya koga aritunganya, ategura abantu bose bazabyinana mu ndirimbo, abo bazashutingana bategura icyo bita igikoresho bajya seti. Ngo yaratinze cyane kubera ko ngo basanze ahantu bari bazakorera iyo ndirimbo bazashutingira ngo harimo udukosa duto tudakosoye. Babanje rero ko bamanza kuba dukosora kugira ngo tujye ku murongo babone gutangira indirimbo zabo. Barahataka bahakora neza, gusa indirimbo habura iminota itatu ngo itangire gushutingwa, hajemo undi mukobwa ngo utari watumiwe mu ndirimbo zabo. Ngakunda King James cyane ngarifuza ko yamushiramo, baramubwira ati ntacyo uburezi tumaze dukora ibya mbere turagushiramo. Batangiye gushutinga mu misozi barabyina, indirimbo inagenda neza barashutinga birakomera. Hagize nka saa munani z'amanywa bagishutinga, hari akantu ngo kigize kubura muri kamera gafata amashusho, bareba neza ukajya wabona ameze nk'aho atameze neza asa neza. Byabaye ngombwa ko basubira mu ndirimbo yabo, nuko bakomeza gukora. Gusa hari uduce tune na tumwe bari bakoze bwa mbere ngo babashije kudutsiba, byabaye ngombwa rero ko indirimbo noneho bayisubiramo neza cyane. Nuko indirimbo ngo yabo iza kurangira nijoro nyine bwije cyane, gusa niho haje kubera ibyo bibazo. Nuko King James ari aho ngaho ashutinga, barangije bajya kwiyakira, ariko indirimbo bayirangije nka saa moya z'umugoroba. Nuko bajya kwiyakira, murabizi byose ko iyo abantu bamaze gukora clip cyangwa icyo ari cyo cyose kijyanye na shuti, iyo umuntu wabakoresheje shuti afite amafaranga ahita bajyana kubatamo akabagurira. Nuko byagenze rero bajya kwiyakira, bararya baganira ku bikorwa byabo bakoze, uburyo indirimbo zawe zimeze n'ibyababayeho. Gusa uyu muhungu wacu King James ntabwo yari yishimye, wabonaga ku maso ye atishimye cyane. Ubwo bari bicaye, King James yatunguwe no kumva ibintu mu maso bimujya mu maso bamupurije ibintu, yongeye gukanguka nk'uko nababwiye hasi ari bumaze abira
ari ahantu hakonje cyane afite ubwoba kandi yisanga uyambaye n'ipingu gusa nyuma yaho ivyabaye tuzabimenya mu yindi nkuru naho ngaho byagarukiye kandi nizere wo nshimira wo twabanye muri iyi nkuru tukaba tunayisozanye Imana ikumpera umugisha kandi wibuke kuba ko wakoze subscribe share comment ukana n'inzogera uwanjye wabagezaga inkuru banyitabiri hanze kabiri nyongera kukwibutsa muri ino minsi inkuru zanjye zigiye kujya zisohoka ziri no muri zifite na video zazo.